Oui chéri, ni ukuri ndagukumbuye. Ejo uzihangane uze kundeba pe, ndagukumbuye cyane. Oh, kabisa nanjye kabisa singibibone bukeye tu. Ejo nzaza, nta kindi ndi burarane ntekereza. Okay. Ariko nkaba nshaka kukubona. Sorry, mu rugo barampamagaye. Sawa. Oh chéri, umeze neza se? Wowe se ntabwo ari wowe? Chéri, wansuhuje se? Niwe twavuganaga se? Eh, ni njyewe. Oya, cyangwa n'undi muntu? Ni njyewe, reba neza. Chéri, ahubwo nsoza nari nkukumbuye. Oya, winyegera buretse. Shu. Ntabwo ari wowe. Ni njyewe twavuganaga. Oya, ntabwo nabyemera. Ngiye sinjya ntetwa n'abamotari, sinzi. Eh chéri, ntabwo iki. Wowe se ntabwo ndi winkoraho, umumotari. winanyegera, Ariko winyegera. wishaka kunyita Sinjya umumotari. ntetwa n'abamotari. Ntabwo bakwita Waribeshya ikimotari. aho rwose, waribeshya. Ntabwo bakita ikimotari Kigali, bakita Oya, igishoferi. wa musore we, njye ntabwo nkunda abantu Ubwo bambeshya. ni wowe twavuganaga ra? Ahubwo bite, koramo mbanze ndebe neza. Ni wowe twavuganaga. Njyewe ni njyewe. Chéri, ko nzi Ahubwo kugira ni gute umutima ngiye mwiza. mvugana n'umumotari we? Chéri, ni njyewe Ntabwo twavuganaga. ari wowe, ahubwo reka mbanze ndebe. Wowe twavuganaga se? Ntabwo Chéri, ni mbyemera. Ubwo njyewe. twavuganaga ari Ni hehe? njyewe. Oya, have. Ahubwo Winanyegera. ndagukumbuye ni ukuri. Winyegera, kambanze nshishemo nomero twavuganaga numve niba ari Ni njyewe wowe. twavuganaga. Ba Shu. Ni wowe burya. Urumva atari njyewe? Mwibeshye rwose, sinjya ntetwa n'abamotari bazakora. Ntabwo njye ndi umumotari. Uri igiki? Ndi umushoferi Kigali bakita Njyewe igishoferi. ndakubwira, nta kuntu niyumvisha ukuntu nateretwa n'umusore umeze nkawe w'umumotari. Reba mu Noneho mugongo urebe. Iyi jiri ntabwo ari iy'ikimotari. wuzuye. Ni iy'iki se? Ndi umushoferi. Oh, ntagiye unyinisha ahubwo wowe. Eh. Wowe ugatinyuka ukarara untesha umutwe amajoro yose twaraye tuvugana ngo uri umusore muzima, none uri akamotari. Bebe, ko mbona uri umukobwa Ubundi mwiza. udusore nkamwe kutubwa Ko turuka mbona uri hehe? umukobwa mwiza, nkaba naraguteretse ufite umutima. Ndicuza igihe cyanjye, amajoro naraye mvugana nawe ku matelefone ngo chéri ibiki n'ibiki, Njye kumbura akamotari. mfite moto naguze miliyoni Ibya 5. motari ntabwo ibya Sindi moto ntabwo nshaka umumotari, njye ndi kubyumva. umushoferi i Kigali. Nta n'isoni ufite pe. Utazongera gutinyuka Wagira umutima gutereta mwiza, abakobwa b'i ukama Kigali. agaciro ko mfashe Umutima umwanya mwiza wanjye w'iki nkaza se? kukureba. Njye sijya ntetwa Ntabwo wampa n'abamotari, agaciro. uzabaririze. Ntabwo wampa Agaciro se kiki? Uhoraho ntugakwiye. Urandebye ubona ngenda. Ntuzigere yongera kumpanga. Urambona se aho? Reka kugira umutima Urakibona, ikibona cyanjye uri kukibona. Wagira Uko byagenda kose, ikiguzi byasaba cyose, nzagikora ariko mbabaze uriya mukobwa, buryo nawe azaza yicuza igihe cyose, yakwibuka ibyo yankoreye akicuza. Nzatanga igishoboka cyose, igisabwa cyose, ariko nkunde mbigereho, ababare nk'uko nanjye yambabaje, kuko nataye igihe kinini mwitaho ndetse namufasha. Nataye nyine naretse abantu benshi kubera we, ariko arambabaje pe. Ngomba kwihorera uko byagenda kose. Salama. Ni neza se? Cyane fresh. Ewa. Ageze kabisa. Nahageze man, reka ngewe man. Rero nanjye nari nje kugufata kugira ngo tujye tugenda nyine aha ball man. Eh, tugende se. Urabizi nanjye se si utuntu twadahanye nyine nako Ubwo kanya nyine kabisa. ubwo nyine tugende ducomoke tujye kureba ukuntu ibintu bimeze. Moto wayizanye se? Sha nahizanye kabisa. None se reka tubanze dutange ukuntu tubigenza fresh. Uvuga ngo ese kugira ngo urabizi akunda imodoka. Kanaramo urabizi akiyemera ukadanje nanjye mba mpagaze nabi. Ndakuzi ndanakubaha mwana, Yes. urumva wowe nta n'umuntu None. upfa gusuzugura. Ariko Yaransuzugura kamubwire, nkubita ibyo ngiye amakasi gukora. aransuzugura fo. Cya cyane ariko nawe cyiza kuko Cyane rwiza mwana, hari ukuntu rwigeze gutya ewa nabati kabisa nza ubundi kubona atwaye akamubwiza moto. kure yaba atari wowe nyine nka garafurere. Yacyana twahuza n'iki, nkahita nkozaho nkakomeza. Rero kubera uri grand frère, ntabwo namaye, ntabwo nahinduka. Ntarebe tugende, yaransuzuguye kubera nari ntwaye nyine ngo umwana ngo velomoteri. Ngo kubera ngo ari moto. Ngo velomoteri. Noneho njye ngiye kumwagisira, mubwire noneho n'ukuntu iyo mparitse akamodoka ari haruguru, hari ubwo umuhanda ugerayo se? Umuhanda ugerayo, ariko ni ruguru yawo gato. Iyo uramfata noneho tugiye guhita dukomeza umwe ku kamoto, tugaparike, urebe ahantu witsimba, ngende tuvugane, ngende mpite nkakozaho n'iki, ubundi namamagana ati nta nubwo nkuzi, sibyo birenze se? Urumva. Ko nabonye mwana ari danger. Gute se mwana? Mwana ni danger kabisa uriya Kirarenze mwana se? Uriya mukobwa ararenze n'icyuki. None ibibazo, umuntu ubanza umusore nkanjye ufite ibyanwa n'iki, ariko ntarebe ubwo ugenda utwaye imodoka wenda Ibyanwa ntabwo bigikora. Ubundi umwana uramwagisera, ukamubwira ukuntu ibintu byose ufite nyine tu. Ubundi tugende, ntarebe wenda kwizeye wowe, wigeragereze, ntarebe tugende. Tugende. Ducomoke. Mana, ntabwo Tukiri nahema mwana. Kandi nawe urabizi mana. Grand frère, ubona tugezeho kabisa, umbase. Mbaze. Noneho aho hagiye gushya kabisa. Wowe noneho umva. Tugambane neza. Ugiye kumanuka urahita ubona agapangu kari kureba hano. Umanukiye hariya. Ugenda witonze, hari imbwa mu bakirita gushwanyaguza. Cyane gishyizemo neza, noneho we ninjye kiririmba manywa nijoro. Wowe uramanuka hano, urahita ubona agapangu kari kureba gutya. Ubwo se ubu ngubu ntabwo ashobora kuza tubona amazi cyangwa? Nyine ndaba ncomotse. Ndabura noneho ikintu mukorera kirenze, kuko twumva mu twanjye naje natekereje. Keretse mwana agiye umubita ivi na ivi, ariko umwana ndamukunda, ikibazo ni uko nyine umukubise ivi na ivi. Ibyo ntabwo byabura. Azamufata waramufashe se? Kandi byararangiye maniko hariya. Abana ntabwo Wowe dukura umumotari agomba ikindi kintu umwana yungutse, urabona nta kuntu umuntu yamurasa nka boro. Kuko ndagatera ko naje nagapangiye, urumva namurasa boro, ubundi nyine agasigara nyine ewana wani day akarogereta nyine kubera ibyo bintu Boro yakoze. Ya kwa kundi se aho ngaho waba umwemeje, kuko yanteye umujinya mwana, yanteye umujinya. Ndabura neza ikintu ushaka mukorera, ariko kuko ntukibagirwe. Basa n'ushaka umutera inda n'ubundi birangiye. Oya, inda yo wiyiga, kandi mwana mbwira kandi nkora. Amani, uri kunindira. Bitewe n'ukuntu mukunda, wowe uzamuta apfune byonyine. Ariko Nta ibintu by'urukundo uri gutinda mwana niko kabi, we mbwira nta wa kintu mwana mukorera. mwana buriya. Rwose uko wabimbwiye niko biri koko cyangwa warambeshyaga? Mwana, umuntu wankubise kasi. Ako kantu ko naje nagapange, niko nakubwiye, nta kuntu washyiramo akandi agateleviziyo nagaterura, ariko esheki ikavamo. Mwana, bitewe n'ukuntu umwemera, ntaribo uzamupomore gusa. Petit frère, ndabyemera kabisa, ntabwo nabyanga kuko ndakwemera kabisa mwana. Wowe uzamutsamure. Kanze mbikore nka Kuko yaje kumpa nimero, bikarangira dukundanye. Gusa mission ngomba kwisoza uko byagenda kose, nitaye ku marangamutima yanjye, nitaye ku biki byose. Grand frère ntabwo namuhemukira kuko ndamwemera, ni umuntu twakoranye. Ya baby wanjye. Umeze ute se chéri? Abantu meze neza. Iminsi myinshi. Abantu nari ngukumbuye. Nanjye nawe ngukomboye pe. Ngwamo neza kabisa. Noneho ntabwo bizi njyewe. Ndishimye kukubona rwose. Uko nakuvugaga niko ngusanze kabisa, wari cyiza. Nawe ndabona uri umusore mwiza rwose pe. Mission yanjye yagomba kurangira uyu munsi uko byagenda kose. Baby, wambonye twese. Ni sawa pe, meze neza rwose, uri Uko umusore mwiza. wantekerezaga niko wambonye. Birenze ahubwo. Yego. Shaka nkubwize ukuri pe. Hari ukuntu ubundi ucata n'umubaby, urumva, ugakoreza udufoto WhatsApp, mwahuza n'imbone nkubona, ewana ukabona nta kirimo. Njye se wambonye ute? Chéri, nawe navuye urakabya kuyino kabisa. rero. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu nyine uhura n'abakobwa n'iki, kavuga ati umukobwa ni mwiza, ariko ba bandi nagira mvuga ko ari beza, ewana ndumva nakibibuka kabisa. Ariko chéri, nawe rwose yewe, urakoze chéri. Ubwo mbona umukobwa mwiza. Ni ukuri nawe umeze neza, ewana uri umusore utagize icyo abaye. Akantu noneho, ewana none uragira ngo imodoka nyitwaremo umusazi ngonga abantu? Chéri, ufite imodoka? Ntabyo uzi? Ntabyo nari. Kandi ukubwira ngo imihanda naje, ewana imihanda yangoye. Ndabizi, karitsiye zacu imihanda iba igoranye pe, Hano kubera mwaje. n'imvura yo muri iyi minsi. Ewana, ndi kubaka inzu njyewe muri iyi minsi nyine, yari amayenuye, nshaka kwimuka nyine tu. Nanjye ndi gushaka kwimuka hano hantu, inzu mbamo ni nziza, Cyane. ariko imihanda yo rwose urumva ko no kujya uza kundeba byaba bigoye. Icyo kibazo urumva. Ziriya modoka noneho ziri VIP, urumva niko nanyitumiza Dubai, ndacyari nshyashya, urumva hari ukuntu igeze mu Yewe, rugo. Ndabyumva chéri, urumva biragoye kuyizana muri iyi mihanda yacu pe. Barisaza ariko kubera ukuntu mukunda, yewe hariho hose nayihageze. Eh, ndabyemera ko umuntu akunda ntaho utamusanga. Nta kintu naguha, nta kintu nagukorera, sibyo? Kuko uri urukundo ngukunda batumye niberwa abandi bose narinzi kera. Ewana, ndishimye pe, ndishimye rwose kumenyana n'umusore nkawe. Ni mwiza kabisa. Ni byiza rwose. Ngwamo neza kuko ndumva noneho ufite umubiri nkunda, ewa. Neva, ntabwo wahemukira umuvandimwe wanyu twakuranye turerana turi imfubyi, ntibiraheza kubw'amahoro. Natanga icyo ari cyo cyose ariko nkabona yishimye. Chéri, nawe jya urekera aho, ni ukuri. Ndumva naniwe kabisa, ntabwo twajya kuruhuka se? Uraruhuka mu kanya, buretse. Numvaga naniwe ariko ntabwo kabisa. Yego. Gusa nari ngukumbuye pe, ntabwo wapfa Nanjye nari kubyumva. mfite amatsiko, ewa. Shaka ikintu byiza kabisa. Ngo chéri, nawe rwose ntukajya untera isoni. Ntakabiteza abantu bakubise bagira isoni, noneho turi babiri. Njye ngira isoni pe, sinzi impamvu. Nta muntu mukuru ugira isoni kabisa. Se nta isoni. Ariko meze neza. None ameze neza kabisa, gusa nimara kuruhuka noneho ndameze neza kurushaho. Okay, noneho urabona haba hiriweho izuba, ndumva ntameze neza, reka njye muri douche tubone kujya kuruhuka, icyo bitwaye. Mba ntabyanze koko, gusa ntunindire. Ntabwo nenda, chéri. Eh. Noneho ngiye kwigaragaza kabisa, ndamukubita ubu, intego ya mbere nyigezeho. Noneho garafu rero barandikira, ewa, kamwe mfungura gato kabisa, ndamukubitira kata nanyumva kabisa. Chéri, noneho naje.